bishize hanze Messi na Chris bag following Medina Mimi Benny na Pamela Melody na Catherine Icyo ni cyo kigomba guhinduka mu gihe Tanzania usimbuza bushaka bose biranoroshye mu gihe kigura nigurisha kazuba biroroshye kushobora kuvuga uti nta kibazo faza ryo yose wasinyishije abakinnyi 30 batatu baraguhombeye musesha amasezerano ugurishijemo abakinnyi 8 birashobora gushobora kugira sezo iri successful nkuko musanze imeze neza cyane nkuko musanze imeze ikaba yari ifite abakinnyi 29 n'urugero batatu bakaba tarayibereye beza akavuga bati rero dukurikije icyo twe tubitezeho reka tubare kure abo batatu baragiye bisigaranye 26 abo 26 igurishije abakinnyi 8 kubera ko yagize igize fazare nziza bisaga Belfort igize Pazo ma Sabore Sabo uyu muzamu ndewe munyagambi yagiye mu gikombe cya Afrika ikipe iramubengutse bibaye byiza kimujyanye buri muntu n'umukinnyi ubu bahose icyavuze abari cyo ngiye gusubiza nta kibazo noneho ugize amahirwe kubera ko fazare igenze neza amakipe y'ikigaru gashyiraho nayo hanze y'u Rwanda aguzemo abakinnyi 8 hari asigaye 26 havuyemo 8 usigaranye abakinnyi 18 umwanya umwe gusa usigaranye abakinnyi 18 urabyumva ariko muri Ferwafa ubwo harimo abazamu babiri muri Ferwafa wemerewe umwanya umwe abantu babyumve neza uburyo ibyacu bikigoranye wemerewe umwanya umwe wonyine kandi barabikemuye ushobora no kugira ikindi kibazo reka tuzane n'ikindi kintu ikindi kibazo kindi ufite abakinnyi 30 wujuje imyanya yose cyangwa se ufite 29 n'ubundi kuri ya case twavugaga uvunikishijemo 5 icyarimwe turi kubona za Newcastle turi kubona Tottenham turi kubona n'izindi uvunikishije 5 na Lyon Sport byayibayeho batatu bavunitse amavi abandi bavunitse cheville ufite uzamara sezo yose hanze ufite uzamara amezi 6 ufite uzamara amezi 7 5 baragiye ugize amahirwe baguhaye amafaranga udashobora gusubiza inyuma ku bakinnyi babiri cyane rwose usanze muri squad yawe usigaranye abakinnyi 17 17 none se abakinnyi 17 usigaranye umwanya umwe wo kugura byakumarira iki icyo bintu bibuze kukumarira iki je sindirwa ngiburayi iyo tugiye burayi twagira tunyeranye bitagira ni logique yoroshye kuko iyo ikipe ivunikije abakinnyi bavuga ngo ni mutegereza mu kwa mbere iburayi ni iyo kintu bavuga mutegereza mu kwa mbere kugira ngo ikipe izagure kubera ko yavunikije benshi ariko iyo tugendanye iburayi tuba tugendanye ibitagereranywa igihugu cy'abaturanyi nabo bari bameze nk'ibi simba igomba gusiga imyanya 5 na yanga muri fazare returu bakazayongera ariko bayicaye baravuga ati ibi ntabwo ari byo nibyo impitagiye niba iburayi umukino simba urundi twebwe kuki tutabihindura urugendo shuri bagiyemo Ferwafa nari nzi ko nicyo kintu bazakirebaho ntabwo ibintu bigikoreshwa ibi byo muri 95 tukigenderaho niba uvuga ngo baramumbiye muri fazari nk'ubu urugero ndumva ko aperi kuzana abanyamahanga iteganyije kuzana abanyamakameruni 5 bazagerageza muri mapinduzi kapu ariko imyanya ya aperi ifite twe turabizi ko ari 4 n'urugero niba ari abakinnyi beza ubwo irasabwa kuvuga ngo nasigarana abandi wenda bose 5 ari beza kandi ubwo nabwo ubwo biri busabe nanone Taiba na Eliya biri busabe wenda ko kubasubiza muri marine n'urugero ntanze mu gihe abanyakameruni ari beza bose ari 5 igihe bose gusaba gusigarana 4 umwe umusezerere abanyarwanda nabo ni abanyarwanda batarabona lisansi kuko urumva Taiba nta yarabona na Eliya kuko batarayibona ushobora kuvuga ngo reka mbatize muri marine kubera ko abanyamahanga nabo nabakomeye kubarusha ariko bose wari ubakeneye ari Taiba wari umukeneye ari Eliya wari umukeneye ubwo urumva biragusaba ubwo ni urugero ntanze rworoshye kuri APN na Rayon Sport nuko uyu munsi kipe mu gihe yiteguye gushora amafaranga ntiyashora ibi birabangamira cyane ibyo rero bigafunga na championnat kuko impamvu tubona ngo championnat Tanzania irakomeye bagiye bakuramo ibintu byinshi bituma ikomera kazu erega ibi bintu niyo ubikoze hari abantu urimo urabangamira dufate nk'urugero ikipe ya Gasogi United ntabwo resete ziva ku kibuga ari nyinshi abafatanyabikorwa nabo ntabwo baraba benshi kugeza ku rugero rw'amafaranga Kenneth ashyira muri Gasogi hari ibintu bibiri inzira imwe yo kubona amafaranga arimo no gucuruza abakinnyi cyane kuri ikipe nka Gasogi
byashobokaga cyane ko ishobora kujya mu gihugu cy'u Burundi ikazana eleme 5 ikajya mu gihugu cya Tanzania ikazana ebyiri ikajya muri Uganda wende ikazana izindi 6 ikaba ifite abakinnyi 30 ariko ikaba yiteguye ko igiye gucyaza abo bakinnyi cyane iyo Rayon Sport ikaba yazikaguramo umukinnyi yo EPR ikaguramo umukinnyi n'izindi kipe zari zose zikaza zikaguramo abakinnyi urumva niba bujuje abakinnyi 30 ubuze amasezerano ya Maripango ubu ngubu n'urugero Tennessee ntiyaba yunguka akabasha kundi Imyanya mufunga muri Ferwafa niba afite imyanya ibiri biramunanira izo chipe zagakwiye guprofitira mu gucuruza abakinnyi urazifunze igitekerezo muri gutanga nanye ndi kumwe namwe ijana ku ijana nini nyamibwa rwose ni cyiza nanye ndagishyigikiye ariko noneho aho ruzingiye nahangaha no kuvuga ngo mu gihe amakipe ya hano mu wacu mu Rwanda atari igenga ngo yigire ubwayo nta narimwe azategeka cyangwa zifuza gushyiraho ikintu ngo bikunde kubera iyi mpamvu uguhara guhata kintu cyambere ibi bintu kugira ngo muri Tanzania bikunde niburayi n'ahandi nuko amakipe aba yitunze aba yifite ijana ku ijana akaba afite iryo jambo ariko mu Rwanda impamvu bidashoboka ni iyi cyambere one nta muyobozi n'umwe Ferwafa baratora ubwabo nk'abanyamuryango baramugenerwa baramwohererezwa mu yandi magambo Kenisi Jean Fidèle wa Reyo perezida wa East Kigali chairman wa Pere Gahigi nabande nta numwe muri bufite uburenganzira bwo kuvuga ngo ndahakana Munyantwari Alphonse bodi yari gisubwo kabimaze uriko byumva icyo ni cyambere cyangwa cyashira ninge kuvuga icyakabiri kubera iki dufite bodi tukaba turi kubona amatangazo menshi aturuka muri federation icyakabiri bodi irimo irakora uretse nibyo Jean Fidèle wa Rayon Sport ntabwo yigeze atorwa n'abanyamuryango ba Rayon Sport numuntu batari bazi batamenye uko bigenze bagiye kubona umuntu maraturutse muri plafond bari mu matora ba desse telefone baze kubita hasi nabande barabwira ngo president we ngo mugomba gufollowinga mugomba gukurikira cyo ni cyambere nuko ngo mu gihe cyose abayobozi bagisettingwa batatowe n'abanyamuryango abanyamuryango nta jambo bazagira icyakabiri usibye kwanza se hari ikipe nimwe mu Rwanda ndeke kuvuga ngo usibye nta kipe nimwe mu Rwanda itari irahinga ku mafaranga ya leta Gahigi yashyizweho Gahigi ntabwo ariwe wizanye muri Bugesera ntabwo yakundaga Bugesera Gahigi amaranga mutima y'imbere turayaze ni APR cyangwa ni Rayon Sport baramubwiye ngo njyane Gahigi azaza avuga ngo muhindure ibi nibi ngi burumva bishoboka agiye hari idekarara avuga ngo ndamaritse Kenisi afata amafaranga mu mujyi wa Kigali za Kiyovu zibayeho kubera amafaranga za Rayon Sport buriya nubwo score uvuga ngo score kugira ngo score ijye hari isinyare y'amafaranga ntutegeze ko arimo kaboko ka leta habari mako kaboko nahandi hatandukanye mu yandi magambo no kuvuga ngo leta iricara ikavuga ngo n'urugero niba tugwa amafaranga 100% twebwe police yacu imeze gutyo tukeneye ko abakinnyi b'abanyarwanda bagomba gukina niba dukeneye ko abanyarwanda bagomba gukina hagomba kujya mu bare y'abanyamahanga banaba batagomba kurenga urabihakana wakagombye kubihakana nko muri Tanzania wakagombye kwidekarana nk'ahandi ariko kubera ko utihagije ugenerwa amafaranga na leta uragenda kuri police yashyizeho mu yandi magambo nuko ngo leta nibivuze ngo muremerwa abanyamahanga banaba leta ikareba ikavuga ngo mu banyamahanga Rayon Sport yemerewe harimo umwe mu buzima bita Ruvumbo na Ujera abandi bose ni flop why kuki tugufungura imiryango se ngo tuguha abandi wongeremo abandi niba udashobora kureka bisha nka police police yaguze abanyamahanga igihaguye harimo babiri bazima ni Obedi n'umuzamu niba abandi udashobora kubagura neza ngo bigende neza turagufungura imiryango ibe myinshi na batandatu na barindwi n'umunani udashobora kubagura beza nitugufungura se nturibuze kuzuza anta rega twebwe ikibazo twifite even rega n'abanyarwanda ikibazo dufite ni kimwe even no kubanyarwanda naba abanyarwanda ntibamuvinga ngo bava aha bajya ahandi kuko icyo tegeko tuvuga ni irifungura umwana wa Marine muri faza ariko yajya muri iri abanyamahanga shyiraho muwe ntarenga uvuga ngo twebwe ariko se kumugani bitekereze kazu icyo imana tayiba yagiye sinzi ko urimo kutwumva wewe shyiraho abanyamahanga ntarengwa Taiba yagiye ntarengwa uvuga ngo numunani n'ubasimbuza n'ubundi numunani sibyo twebwe abanyamahanga dushaka ni umunani wasimbuza wagira gute umunani nibo wemerewe umurongo muri aho turi rero ni hamwe uyu murongo nta n'ugufasha abanyarwanda reka nawe reka dufate Rayon Sport ifite imyanya ibiri n'urugero kandi rero muri iyo myanya ibiri yabonye umukinnyi mwiza muri Sanari ngiye kubabaza yabonye umukinnyi mwiza yagasimbuje udasimba utarimo gutanga umusaruro reka tukamane uko kanyuma kazudere ikibazo ngiye kubaza ya Rwanda kwire gusimbuza uyu munyarwanda ngiye kukubaza kandi ukoroke wa Siri police sigaje umwanya umwe yaguze abakinnyi 29 29 harabo yagurishije ntibapakiye ntibuzuye nuza gufungura isoko ukavuga ngo wabusohoye ukirema abandi birarangira amashami yirukanye abakinnyi abo bakinnyi birukanye barajya nuza kuvuga ngo
mirongo itatu nge nacyo binwa rwose ndarabishyigikiye nanye nuvuze kuvuga ngo abo soho yongere mabande birarangira umutoza agiye gura muri faza ari batanu na koma 20 muri faza turagura abandi 20 none se anta kuko ikibazo dufite ushyigikiye ko ikipe itunga umuntu wicaye kuri benshi gusudafite no maro kwera ko afite lisansi ikibazo dufite CS pass imyanya ntiyabaye mikeye ahubwo iyo myanya tuyikoresha gute ndagurugero rwa police nanye kibazo nari kwaje tubijyanira hamwe kwa Bosco kayitaba uyu munsi umusoye yajya ni ekipe yamufata kubera iki sumutunga ubwo adakina ngitwa nyamurangwa uyu munsi umusoye yajya kubera iki mutunga sa ubwo adakina kibazo nabatekinisiye kuki mutunga adakina umukino Hitimana erega anzani yari batunze barubanuza turebe no kurize impande zo kunabana kibazo ngewe murongo reba kurize side ebyiri ariko ikibazo ni hari nabakinnyi bamara kubona lisanse kuberako abizi ko atari buze gusuhuka akagenda amaboko akayakurwaza ese wasiri nkwibariza kana akayakurwaza gutu mwibwira kana ati ngewe ndi mwikipe nubundi ndajya tuzi ntituzi majize bera muri transfer ubutekereza ko leta itaziza utekereza ko abantu batanga amafaranga bataziza ubutekereza ko meya mutabazi wa Bugesera atazi bera muri transfer atabyumva tubivuga buri munsi Kazunga arabivuga ndabivuga undi wo kuri flash arabivuga undi waye utekereza ko ibyo bintu batabize utekereza ko ibyo bintu muri police batabize utekereza ko muri police ibyo bintu batabize uguze nyamurangwa araje kinya match amikari gusa nyuma ya match amikari yicaye kuri bande to ntarubwo arajya muri 18 kayitaba ntarajya muri 18 runaka ntarajya muri 18 uguze cukuma arahiye uguze seruida arahiye uguze burabura barahiye none se wase utekereza ko abayobozi batafungura amato batabibona nizo utekereza ko iyo munyambagiye mu nama ahita avuga ngo mufungure indi miryango ngo mufungure imiryango ngo ture kuye ngo agende kandi polisi yahiye yahombye kandi polisi yahombye wasiri polisi none se reka ngo baze ikindi kibazo aha urakoze cyane muri 15 uje ku ngingo nemera ansanze umutoza ramutwitse ariko dore ikindi kibazo abuze uko abigenza dore ikibazo ahige najya mu nteko rusange ugira ngo aravuga ngo ugeze ku ngingo nkunze cyane utanzire kritoma ya miliyoni 20 sibyo izo ziragiye zirahiye ni nazo uri kurengera ku mukinyi wundi rimuze kwinjira ariko noneho kuri iyo rekritoma ya miliyoni 20 uwo mukinyi wamuhaye saleri ya miliyoni 1 sibyo uwo mukinyi polisi yemba amezi 12 ugiye kumwongera izindi miliyoni 12 z'umwaka umwe yasinye imyaka ibiri uzamwongera n'izindi miliyoni 12 ugiye guhomba miliyoni 44 mu myaka ibiri miliyoni 44 zihwanye na saleri zihwanye no kuvuga ngo tubaze saleri tukabona rekritoma saleri na rekritoma hari ibintu bibiri mu Rwanda abantu barimo barareba gusa ku mafaranga umuntu yatanze kuri rekritoma ntiturebe kuri izi saleri iyo umukinnyi yaguhombeye wahombye rekritoma wanahombye niyo saleri ugiye kumuhereza ariko niyo mwakwicara namwe mugatandukana ugiye gusavinga rekritoma na none nkwibariza akantu koroshye kazu katubanze twamamaza ubundi uzukamubaza